duhuje inshuti bakundwa bene data, dusangiye gucungurwa, dusangiye kwiringira imbaraga z'umusaraba. Muri iki gitondo tugiye gusangira ijambo riri mu gitabo cy'Abalewi mu gice cya kane, ngo ibitambo byo gutambirwa ibyaha byakozwe n'abatabyitumye, n'abatabigendereye, n'abatabigambiriye, n'abatabitekerejeho, n'ababihubukiye. Ibyaha byakozwe n'abantu ariko batabitekerejeho, batabigambiriye. Ibi no mu mategeko ya leta bibamo. Hari impamvu eshatu zituma ikintu cyitwa icyaha. Imwe muri izo mpamvu ni intention, kureba ko cyari kigambiriwe, kureba ko umuntu yubikiriye undi, cyangwa yazunguje umuhoro by'impanuka akamutema, cyangwa yamuteye umujinya, muteye ikofi agahubuka nawe akamutema, cyangwa akamutera umugeri akamukomeretsa. Bitandukanye no kuba umuntu mwatonganye akagenda agahagarara ahantu mu muhanda akagutegereza wata. Iyo ni intention, uwo ni umugambi. Noneho rero Imana nayo yabitekerejeho mu gitabo cyayo, abantu baya amategeko irababwira ngo hari ibitambo bikwiye gutambirirwa bene ibyo byaha umuntu yakoze atabigambiriye. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nihagira umuntu ukora icyaha atakitumye cyo mu byo Uwiteka yabuzanije agakora kimwe muri byo, niba ari umutambyi wasizwe ukora icyaha agashyirisha ku bwoko bwose urubanza, atambira icyo cyaha yakoze ikimasa cy'umusore kidafite inenge, agitambira Uwiteka ho igitambo gitambirwa ibyaha. Imana ishimwe. 13, kandi niba ari iteraniro ry'Abisirayeli ryose rikoze icyaha ritakitumye, kigahishwa amaso yaryo, bakaba bakoze kimwe mu by'Uwiteka yabuzanije, bakagibwaho n'urubanza, icyaha bakoze n'ikimenyekana, iteraniro ritamba ikimasa cy'umusore ho igitambo gitambirwa ibyaha, bakizane imbere y'ihema ry'ibonaniro. 27, kandi nihagira uwo mu boroheje ukora icyaha atakitumye cyo mu by'Uwiteka yabuzanije, akagibwaho n'urubanza, icyaha yakoze nakimenyeshwa, azane umwagazi w'ihene udafite inenge ko igitambo cyo gutambirwa icyaha yakoze. Ngirango kandi nazana umwana w'intama ho igitambo gitambirwa ibyaha, azane umwagazi udafite inenge, arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha, akibikirire aho babikirira igitambo cyoswa, kibe igitambo gitambirwa ibyaha. Dusomyemo ingingo enye z'ingenzi. Icya mbere barasobanuye ngo umuntu nakora icyaha. Ubundi baravuga ngo kandi nabe umutambyi agashyirisha mu rubanza iteraniro. Ubwa kabiri baravuga ngo nabe uworoheje, umukene cyangwa undi muntu ugayitse muri komunote. Imana ishimwe. Ubwa gatatu basobanura ko uwo wakoze icyaha akwiye kurambika ikiganza mu ruhanga rw'igitambo, kuko icyo gitambo kigiye gutemwa kiva amaraso, ayo maraso aba ari yamukuraho icyaha cye, urubanza rw'icyaha cye. Icya mbere, hari icyaha kititumwe, kitagenderewe. No muri ubu buzima bibamo kuhubukwa, ukavuga ikintu, kuko ari ikintu utagitekerejeho, nyuma ukicuza mu mutima. Uyu munsi ubwo ntacyo tugitamba ibindi bitambo, duca bugufi mu mitima yacu tukihana. Jya wihana n'ukavuga ngo rwose sinari mbigendereye, ariko wakoze icyaha. Niba ari umuntu watemye yapfuye, cyangwa wamukora imerekeje, wamumugaje, uko biri kose ikintu wakoze cyagize ingaruka. Iki kigira icyaha rega, ni ingaruka kigira muri community. Uzi impamvu Abisirayeli bakoraga icyaha ntibakimenye, ariko kikaba icyaha, nyine bakaza gukeka ko bakoze icyaha. Babonaga mu gihe utangiye kurimbura abantu, babonaga abanzi babashoboye. Hari ibintu byababagaho iyo babaga bakoze icyaha, n'ubwo babaga batakiye. Burya natwe hari ikitubaho kidasanzwe iyo twababaje Imana yacu, n'urukundo rwacu nayo rurashira. Kandi ngo icyo gihe umutambyi yakoraga icyaha kikabarwa ku Isiraheli yose, ku iteraniro ryose. Imana idufashe. Uyu munsi ntibiri direct, ntibihita biba ngo umutambyi akoze icyaha twese iteraniro turagibwaho n'urubanza ngo hanyuma twiboneho ingaruka, ariko bizana ubuhenebere mu itorero. Rero Imana idufashe, dutambe ibitambo bizima bishimwa byejejwe, cyaba ari icyaha twakoze tukigendereye, twaba tutakigendereye, byose ni ibyaha. Uzajye urebera ku mategeko ya leta, n'ikitagenderewe n'umuntu wagonze undi ari impanuka atabigendereye, biraguma bikitwa impanuka, ariko ntibabure guca uwo muntu amande, ntibabure kumufunga, kuko nubura ibyo tutitumye akenshi bizanwa n'uburangare, kugira ngo bagukebure uhindukire. Imana idufashe rero, tuguha icyubahiro Uhoraho, we wari mu ijuru n'isi, uri Imana yacu bwite kandi ntunanirwa. Izina ryawe rikomeye rihimbazwe, maze iri jambo ryiza Mana ritubere iry'umumaro.
inshuro nyinshi turisobanura ngo sinari mbigendereye ariko icyatumye ibyo ntagendereye bimbaho nuko narangaye nuko narebye hirya nuko ntahanze amaso aho nagombaga kuyahanga nuko ntabihaye agaciro gakwiriye rero uduhe kubiha agaciro gakwiriye uduhe gukebuka uduhe kubyitaho naho byaba bitagiye kuduhanisha naho byaba bitagiye gutuma kominote tureba nabi ariko bikubabaza tubihumukire tubyiteho tubyihane tuguha icyubahiro rero ushimwe uhimbazwe mu izina rya Yesu twizeye amen.